cyane. Hanyuma rero tuvuye i Huye tubazaniye iki? Reka tubanze duhe ijambo Eric Ndagijimana, yongera dusubize ku mikino yabaga muri Tugiye kumva iyi ibitego. weekend. Twumve ibitego. Tugiye kumva ibitego. Twumve ibitego. Ay, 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 ay. Let's go. Twagiye na Eric Ndagijimana. Yari imikino y'ibirarane y'umunsi wa 15 wa shampiyona y'u Rwanda, kuko yakagombye kuba yarakinwe mu Kuboza 2024, ariko ikipe y'igihugu y'u Rwanda ya CHAN yarimo yitegura imikino ibiri ya Sudani y'Epfo. Ntabwo bimaze kuba kenshi usanga ikipe ya APR FC na Rayon Sports zikinira kuri stade imwe zitari mu mujyi wa Kigali. Impera z'iki cyumweru dusoje yose, aya makipe yari ari mu karere ka Huye. Rayon Sports yari yasuye ikipe ya Mukura Victory Sport kuwa gatandatu tariki 11 Mutarama 2025 ku isaha y'isaa 11. APR FC yo yasuye Amagaju tariki 12 Mutarama 2024 ku isaha y'isaa 9. Rayon Sports na APR FC niyo makipe yari ayoboye ayandi nyuma y'imikino 14 yari imaze gukinwa muri shampiyona y'u Rwanda. Reka ibyaranze iyi mikino tubere kuwa gatandatu, aho Mukura Victory Sport yari yakira ikipe ya Rayon Sports. Byari ibirori mu karere ka Huye mu gitondo cya karasisi k'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports, kuva kuri Kigali Pele Stadium bakamanuka Kamonyi, bakagera mu karere ka Ruhango, bagera mu karere ka Nyanza bagahagarara, bakabanza bakaruhuka. Bageze mu karere ka Huye binjira mu mujyi wa Huye mu buryo butangaje, babanje kuzenguruka umujyi wa Huye. Byari ibirori abantu batazigera bibagirwa. Gusa nanone imigabo n'imigambi yari yose ku bakunzi b'amakipe yombi mbere y'uyu mukino. Gahunda yihuye no kuvuga ngo tugomba kurangiza phase umwanya wa mbere, kandi nimba ubizi neza n'indirimbo ivuga ngo Nyabugogo Nyanza byari ibirori, guturuka Nyabugogo bino bice byose kugera i Huye ni abareyo gusa. Ubundi uyu munsi turayikubita 3-1, ihite yisubirira i Kigali. Ubundi nabwira Mukura ko iby'ifi yigira mu mazi ntabyo yigira mu mavuta. Uyu munsi turayitsinda ndetse ibitego 5-0. Jewe kuri Mukura Victory Sport, twe turi tayari, turi tayari mu kipe zidukanga, Rayon Sport nirimo. Uwayezu Jean Fidel wayoboye ikipe ya Rayon Sport ni umwe mu bari bicaye muri stade, yari ari kumwe n'abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport. Ntabwo yaherukaga kugaragara muri stade nyuma yo kwigura ndetse akajya no kujya kwivuza. Ku isaha y'isaa 11 nibwo umukino wari uteganyijwe gutangira, ariko wabanje gutindamo gatoya kuko habuze abagombaga gufasha abaganga. Umukino waratangiye, Robert utari ufite abakinnyi be bose, kuko Bugingo Hakim ntabwo yari ahari, ndetse na Kevin Muhire wari witabajwe. Aziz Basane yari yamubanje kuri benshi, kimwe na Ombolenga Fitina yari yahaye umwanya Elia Ganijuru ndetse na Adama Bagayogo. Muri uyu mukino Rayon Sport yatangiye isatira cyane ikipe ya Mukura Victory Sport. Ku munota wa gatandatu Mukura Victory Sport yatangiye kwinjira mu mukino, itangira gusatira izamu rya Rayon Sport binyuze mu mpande zayo zari ziriho Hakizimana Zuber. Kugeza ku munota wa 30 Mukura Victory Sport niyo yari yihariye umukino, ndetse ikarema n'uburyo bukomeye imbere y'izamu ry'ikipe ya Rayon Sport. Ku munota wa 39 Mukura Victory Sport yafunguye amazamu ya Rayon Sport ku gitego cyatsinzwe na Jordan Dibumba ku mupira wari ugaruwe nabi na ba myugariro ba Rayon Sport. Uyu mukongomani yari ku ishoti rikomeye nyuma y'urubuga rw'amahina, maze Khadime Ndiaye ajya gutoragura umupira mu rushundura. Attention, imbarazo! Goal! Mukura! Yitwa Ndimbumba Nzau Jordan, umusore w'umuhanga cyane w'umukongomani. Ku minota 42 Mukura Victory Sport yarushaga Rayon Sport yatsinze igitego cya kabiri cyatsinzwe na Niyonizeye Fred ku mupira yazamukanye ku ruhande rw'iburyo, atera umupira mu mfuruka igoye, ariko Khadime Ndiaye arawugarura. Fred Niyonizeye umupira awusubiza mu nshundura, ikipe ya Mukura Victory Sport iterekamo igitego cya kabiri. Mukura ashaka icya kabiri, imbarezo! Goal! Terekamo, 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 terekamo Mukura! Iminota 45 y'igice cya mbere yarangiye ikipe ya Rayon Sport iri inyuma n'ibitego bibiri yatsinzwe n'ikipe ya Mukura Victory Sport. Mu gice cya kabiri cyatangiranye impinduka ku ruhande rwa Robertinho na Rayon Sport. Niyonzima Olivier Sefu, Kevin Muhire na Aziz Basane basimbuye Iraguha Haji, Ishimwe Fiston ndetse na Ndayishimiye Richard. Rayon Sport yatangiye igice cya kabiri isatira cyane mu izamu rya Mukura Victory Sport, harimo umupira Serumogo Ali yashyize mu rubuga rw'amahina ariko kujya hanze ho gatoya. Ku munota wa 50 Andre Mazimaka utoza abanyezamu ba Rayon Sport yeretse ikarita itukura nyuma yo kwakirwa ikarita itukura n'umusifuzi wa kane. Umunota 51, Rayon Sport yabonye penalty nyuma y'aho Aziz Pasane yari amaze gusunikwa, maze Moyize Murindangabo atanga penalty. Iyi penalty yinjizwe neza na rutahizamu Fonganyi wahise agira ibitego 9 muri shampiyona y'u Rwanda. Amakipe yombi yakomeje gusatirana, ndetse Rayon Sport yashakaga kwishyura ibyo bitego ngo byibura inganye. Birangira iminota 90 Rayon Sport itsinzwe umukino wa mbere muri shampiyona y'u Rwanda, itsinzwe na Mukura Victory Sport ibitego 2-1. Wabaye umukino wa mbere Rayon Sport yatakaje mu mikino 15 ya shampiyona y'u Rwanda yari imaze gukina, kuko Rayon Sport yatsinze imikino 11, inganya itatu, ikaba yaratakaje umukino umwe. Kari agahinda gakomeye ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Nta gihuha, abakinnyi bacu barashoboye. Twebwe dutsinzwa na Moyize, ni Moyize ku kibanza cucuri, ni Moyize utumye dutsindwa, ariko ejo uzabimbaze saa 11. Icyo twabuze buriya ni ukuboko. Ni gute bashobora gusimbuza umusifuzi umwe, babiri, batatu? Icyo kikwereka yuko hari icyo baba bashaka, ariko uko byagenda kose, Rayon Sport ku mutima jusqu'à la mort. Ntekereza ko Rayon Sport ni ikipe nziza, ariko nanone yakinye na adversaire mwiza, sibyo? Njye ndasaba ubuyobozi bushya bwa Rayon Sport. Ntekereza ko iyi kipe igejeje phase aller Rayon Sport ku mwanya wa mbere, ni ikipe yasize yubatswe na Uwayezu Jean Fidele. Nubwo Robertinho atigeze yifuza kuvugisha itangazamakuru, ariko Kevin Muhire we yemeye kuvuga, ati nta gikuba cyacitse. Ariko kandi kapiteni wa Rayon Sport yagarutse no ku mvune yagize. Ya, ni umukino wari ugoye, ni umukino twateguye icyumweru cyose, dufite imvune nyinshi. Twebwe ubwanjye cyangwa turangiye phase retour aba mbere, tugiye gutora phase retour. Nta gikuba cyacitse, ni football uko bimera. Cyane ko dukomeza tureba hejuru, tubategura ibiri imbere. Ya, navuga ko hari byinshi bigiye byahindutse. Numva ko gutsinda ari ibintu byoroshye, so iyo ikintu nk'iki kiba kije kiradukangura kugira ngo tuba dutegure match ziri imbere. Ya, njye naje ubundi naje nje gusapotinga ekipe nka kapiteni wabo, so kocha ahitamo gushyira kuri liste. Sinagomba gukina, ariko nabonye ko biri ngombwa banyine bakagiyemo nanga umusada wanjye nka kapiteni, so nagiyemo, ariko ya, ndarwaye. Abakunzi ba Mukura Victory Sport bo byari ibyishimo gusa, ariko kandi batanze n'ubutumwa. Twakiriye neza kuko biradushimishije. Abanyamakuru bajyaga bavuga ngo iyi kipe ya Mukura ngo iraciriritse, ngo ndetse ngo nta nubwo ishobora gutsinda ngo ikipe nka Rayon Sport, ngo tugomba kuhabonera isomo rya ruhago, ariko tuberetse ko byose bishoboka imbere y'abafana bacu. Mukura bajya bavuga yuko turi ikipe iciriritse, turi sina ngufi, ko turi ikipe ikomeye kandi yihesheje agaciro. Ubu ikipe rero kuba dutsinze Rayon Sport, tuyitsinze tuyirusha, kandi nta n'igihe Mukura itayitsinda, kandi ntanabikubwiye ko mu gitondo umurere ari bugwi Huye. Rayon Sport yasoje iyi mikino ibanza ari iya mbere n'ubundi n'amanota 36 mu mikino 15 yakinnye. Mukura Victory Sport yo yasoje imikino ibanza iri ku mwanya wa karindwi n'amanota 21. Aho hari kwa gatandatu. Yari inkuru nziza ku bakunzi b'ikipe ya APR FC ndetse na APR FC muri rusange, kuko yumvaga ko igiye kubona umwanya mwiza wo kwegera ikipe ya Rayon Sport, ndetse ikagabanya n'ikinyuranyo cy'amanota 5 yari asigayemo. Bamwe baratebyaga bati ihene yishe mucoma. Niyo mpamvu mu gitondo cyo ku cyumweru, uretse abakunzi b'ikipe ya APR FC batuye mu ntara y'Amajyepfo bari baje kuyishyigikira, bisi 32 nizo zaturutse mu mujyi wa Kigali. Nabo bakoze nk'ibyo Rayon Sport bakoze, bakora karasisi kuva Nyarugenge binjira mu karere ka Huye mu mifanire iri ku rwego rwo hejuru, babanje no kuzenguruka umujyi wa Huye. Nubwo Amagaju yari yatwaye ibintu byabo gake, ariko bari bifitiye icyizere, by'umwihariko mu bakunzi babo mbere y'uyu mukino. APR turayitsinda. Yaturutse i Kigali, ariko igiye gutahana agahinda. Mbese ibyabaye kuri mukeba nibyo bigiye kuba ku Gikona. Twaje gutsinda APR pe. Mwatsinda bingahe? 3-0. Abafana b'ikipe ya APR FC ngo bo bari baje kwitoragurira amanota 3. Ewana, ikintu cyatumye abantu benshi baza, twe twaje gutora amanota 3 yacu. Twashimishijwe na Mukura. Turashaka ko ino phase aller irangira harimo amanota 2 yonyine. Igikombe cyo ni urucabana. Ku isaha y'isaa 9 nibwo umukino watangiye. Ni umukino watangiye ugenda gake, nta kipe yataka iyindi, ahubwo umukino uri gukinirwa cyane mu kibuga mo hagati. Ibyo byatumye amakipe yombi arangiza igice cya mbere anganya 0-0. Mu gice cya kabiri, ku munota 54, Amagaju yaremye uburyo bw'igitego ku mupira Rashid Yakini yazamukanye ku ruhande rw'ibumoso, awugeza mu rubuga rw'amahina, ashatse kuwuha Hussein Salafe. Nshimiyimana Yunusu awushyira muri koroneri itaragize ikivamo. Ku munota 56, Amagaju yabonye igitego cyatsinzwe na Edouard Ndayishimiye, wungukiye mu mupira wacaracaraga imbere y'izamu ry'ikipe ya APR FC, maze umupira awushyira mu rucundura. Attention Bereso! Gol! Amagaju! Terekamo, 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 terekamo! APR FC yagerageje uburyo bwose bwo kwishyura igitego ariko biranga. Umukino urangira ikipe ya APR FC itsinzwe umukino wa kabiri muri iyi shampiyona y'u Rwanda, nyuma yo guterwa amaga n'ikipe ya Gorilla Football Club. Amagaju nayo akaba yarabatsinze igitego kimwe. Byari ibyishimo gusa ku bakunzi b'Amagaju nyuma yo gutsinda ikipe ya APR FC bwa mbere mu mateka yayo. Niyongabo Amarisi, umutoza mukuru w'Amagaju, ngo n'ubundi nk'uko asanzwe abivuga, ngo gutegura amakipe akomeye biramworohera. Mu bisanzwe je nk'ama ekipe nka APR, Rayon Sports cyangwa Police ni ekipe zinyorera gukina, kubera ko mba nzi ingene bakina, nkaba nzi point fort zabo na point faible zabo. Nka APR nari nzi ko ikomeye ku mpande na médiane. Nagerageje gufata gufunga impande zabo na médiane ndayimizera, mugabo tukavuga ati dukine icyo bita bloc médian, dufashe umupira tugire contre attaque, kandi urabona ko aricyo igitego cyavuye muri contre attaque. Twarécupéré, turagenda, turataka, turatsinda igitego. Darko Novic, umutoza mukuru wa APR FC, kuva uyu mwaka w'imikino watangira yahoraga avuga yuko ikipe ye ifite ikibazo, ba rutahizamu we badatsinda ibitego, nyamara uburyo bwo kubitsinda bwo bwabaga bwabonetse. A lot of chances all the time. Duhusha uburyo bwinshi buri gihe. Mwabibonye, ni nk'ibyabaye kuri Marine ndetse n'indi mikino twagiye dukina. Kuva umukino watangira twatangiye duhusha amahirwe menshi, niyo mpamvu bitoroshye gutsinda igitego. Gusa ni ibintu byoroshye, ni ubuhanga bwo gushyira umupira mu rucundura. To put the ball into the net. Abafana b'ikipe ya APR FC ngo nubwo batsinzwe n'Amagaju, ngo hari bamwe batari bemera yuko uyu mukino warangiye. Uriya mutoza arimo araduhemukira, nashyiremo abakinnyi nyabakinnyi, areka kuturisha umutima. Turababaye. Njye nta nubwo ndi kubyumva, ariko njye ndumva match itararangira. Ibintu birananiranye. Yari yaturindiriye, dufite amahirwe yose yo gusigazamo amanota 2. Umutoza aza wagira ngo baje kwitenda. Yunusu uri gutabaza kuri kabiri. Nubwo kwa gatandatu ihene yari yishe mucoma, ngo yongeye no kwivugana nyirakabari ku cyumweru. APR FC yarangije imikino ibanza ifite amanota 31, ikaba iri ku mwanya wa kabiri, irushwa amanota 5 na Rayon Sport ya mbere. Amagaju yo yarangije imikino yayo ibanza iri ku mwanya wa munani n'amanota 21. Ni ku nshuro ya mbere Amagaju yatsinze APR FC mu marushanwa yose bahuriyemo. Fall Ngagne wa Rayon Sport niwe wasoje imikino amaze gutsinda ibitego byinshi muri ba rutahizamu, kuko yatsinzemo ibitego 9 muri iyo mikino, ndetse agakurikiza na Ciza Hussein Serafe w'Amagaju ufite ibitego 8. Biteganyijwe yuko imikino yo kwishyura izatangira tariki 8 Gashyantare 2025. Kijana, Kinduza kijana. Yes, Amajyepfo nuko yagendekeye Abarayon n'ikipe ya APR, ntabwo byabaryoheye. Terme ziba ziraje ngo ihene yishe mucoma. Ndashaka kuvuga ko Rayon Sport nyine itsinzwe na Mukura. Oya, umva, match ya Rayon imaze kurya icya kabiri, kimwe cya Freddy, urumva Rujugiro yaraje aza mu banyamakuru, arazamuka. Naramubonye. Ati Lorenzo, ati cana kamera, ntunge kamera, ndayicana. Arasakuza ati ihene yishe mucoma, ati igikuba kiracitse i Huye. Ewa, narivovota cyane, abayibonye nashyize kuri social media. Ewa, match ya APR birabaye ejo. APR ikimara kurya kimwe, kikimara kwinjira kiyo bita Eduwari, Abarayon bafashe Rujugiro, ko bari bahari barebye match y'Amagaju. Baramuzamura, baramunzanira mu banyamakuru, bamwasamura umunwa, bati Rujugiro tangaza, vuga ko ihene nyuma yo kwica mucoma ihitanye na nyirakabari. Naratinye, nanze kumufata, yanze kuvuga, yabaye nk'uwumye. Ya, ntabwo mu majyepfo urugendo.